Inzara yahise isaha koko, njye guhaha. Se mwana naramukubise nimba atarapfuye sinzi impamvu, kuko narakubise nkikavuye amaraso mu mazuru no mu matwi, uzi ko amaraso yaciyemo, ubanza ko atarapfuye. Umva maneke nkubwire, sibyo? Jewe gomani, ewe data we. None kamubwire, hari umuntu bakubise Kuri gomani, nanjye hari umuntu niga bamenaguye kuri gomani, bro. Uzi ikintu bamukoreye rimwe gusa? Sawa, ntarebe mwana, umva se ukubye mwana, hari abantu babonye ko wapinze goma ugiye kumumugaza, n'uriya ndamubisha amaraso ndamumugaza. Halo? Ngo Nyundo baramufunguye. Kanze murebe dore nanjye ngiye no guhaha. Okay, kanze murebe ntaribi. Ibyo bintu se ndi kumva ni ibiki? Sobanura abantu bangana nange mu kintu agomani. Kanze nanjye nyine mbe aho aba ariho mpereza. Katubipinge mbereke sha. That is all. Who is this madman? Ese buriya ngo tuba twapinze goma warabyibagiwe man? Ikintu nguhoye ni uko wicaye n'uwo mwa twayipinze, urumva? Njyewe ntabwo napinze njye nawe gomani, wowe mba wumva utaranyuzwe igihe twari twarayipinze. Reka twongere tuyipinge. Ntabyo wibuka? Njye ntabyo. Ntabwo ubyibuka? Ntabyo nibuka. Nze ndaje mbikwihotse. Umva, ahubwo reka nze nkwe. Ntabwo ubyibuka? Ntabwo mbyibuka. Yo mani bizo, ewa hano ngangiye kwahereza umuntu mfata akacira atamutera, yewana yewana. Ah, yeah man, yeah man. Akosha. Se bro. Umva se bro. Naye ngukumbuye mwa. Ejo bundi, reka nkwe, ejo bundi twapinze goma. We n'undi mujya. Eh. Asha se tukayipinga. Nanjye tuyipinga. Asha man. Namuze umusango. Nakumenagura. Gise wambasha. Eka reka ngiye murandege. Urate? Nzani. Akiye. Umva, tuyipinge bro, ninde sura gaca nkiciye none kugira ngo wemeze neza. Waciraho. Nzahita nkwemeza. Ngiye waciye undi munsi. Ngiye ngiye mukanya kubita umugeri. Njyewe? Shando. Waraye. Walahi nawe ndakwemeza, dore reka nkwereke. Duhure hariya uraje urebe. Sawa, sawa, Ukunda sawa, kuca munsi sawa, y'igiti. sawa, sawa. Akira bayi. Sawa. Umva, reka Cyangwa ngiye tuyipinge. mbonye umuntu dupinga. Umva njye, reka nkwereke, urumva yewe we. Ah, Kelvin. Ah. Oya, njye turi gupinga gomani Umva, mani. umujama turi gupinga goma. Turi gupinga goma. Watubabari ukahita Njye tuyiduciye yiduciye duciye. Umuntu w'umugabo hano umaze nk'abapinga. Njyewe reka mpinge, njye nzamumenagura bro, njye nzamumenagura. Nyamara nakugira inama yo kubireka. Oya, njyewe reka nze. Kanigendere nyine, nzaba mbere yawe. Nabacire, nabacire. Bayirata. Njyewe nzamumenagura. Niyo kwicara, niyo guhagarara. Byose nsanga wicaye Goma gomani. undi bakina ari nka N'ubu ntabwo uri wabyibuka. Gomani mani, gomani, gomani, gomani. Marebe ukuntu gise kimenyimenyi. Reba ukuntu umugize wa kicucu. Bataramwongezamo n'indi. Mani, reka nkubwire mani, reka nkwereke, reba muri iyi minsi nakoze gomani, dore bari baramfunze namenaguye umwana bamugera kwa muganga. Katurebe. Reba njyewe bareba umva. Sawa, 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 hari igihe twakujya guhura. Oya, njye nzihorera, njye nzihorera, njye nzihorera. No, ntuzongere kujyana cya kintu uko nayo ikijura. Eme, meze bite se? Man, gomani twapinze se ngo bigeze. Ah, goma. Niyo ngufata. Maze gukubita ikintu. Ngo kimufata baza uyu nguyu. Nta Dore, kibazo. dore, reba, reba. Dore ko mutabaye. Ndabibona ntari, ariko nta ikibazo kanigendere kwihahira man. Byose. Cunge cya gihe. Ngo nyine musigare muganira ntari wicara. Haguruka. Ntuzongere kwicara n'ikijura nzagukubita. Wicaye neza nicatire n'ubundi nta keza k'isi. Gukubitira umuntu. Uri muri angonga kare. Mani wose mani wagisha udatuma uriya muntu mani twapinze goma na mbona. Mwapinze gomani se? Ngo mani wose wavuze gake mani atanzwe. Mwarayipinze se nawe? Mani. Mama, reka tumwice da, ahubwo turamukubita ute mani? Vuga vafa mani. Uzi ukuntu tugiye kubigenza? Gatatu, gatatu, mani, katumuzamure mani, rimwe, gatatu.